cause rwose Gogo suka muri inzu vira mu cyumba me the whole me aho dushaka plani asohoke muri inzu siko bimeze ibyo twakoze twarabikoze n'ibyabaye byose byarabaye Gogo hanze tu te trompes madame, c'est pas moi. Silence slow is falling like it did before on the night we held each other by the door. Candles flicker softly, casting golden light, wrapping us in warmth on that Christmas night. Whispers of a Christmas long ago. I can feel the glow. Love was in the air. So you are crying. Abandi bazisohokamo uraho uri murarira. Ubungu uricaye. A whole big woman like you're just there crying like an idiot. Inzura cyarimo ntabira gusohoye murakugiriye imwe ngo tubane kandi ntanyitwanoza nayo urayisohokamo and you are still crying. Ufite n'amarira yo gutakaza. C'est Gogo, tu n'as pas honte? Honte de quoi? Non, honte de quoi? De tout ce que tu m'as fait. Oh, de tout ce que je t'ai fait. Yeah, I really pity you. Niyo mpamvu nyine navuze kamubabarire wewe nyine tuwe tubanyemo. Kuko Pardon? At least reka nyine wenda wangiriye impuhwe urancumbikira. Niyo mpamvu uriya ntagusohoye. Ariko nabyo utansohoye neza hano ni wawe. Hano ni wawe. Very soon harabi wanjye. So ni wowe uri kuvuga aya magambo n'ibintu byose nagukoreye mu kimbo cyo kuba wakaba biri kunshimira. Ese undi muntu mpetse hari undi muntu nikoreye. Of course it's me now. It's the big babe in the house. None uri murarira ahubwo join me tuwe twakora. Ashiri wayi tumusore tuyisigaremo njye nawe. What do you think? Korane. Nyine adusigire inzega Kigali se kwibamo ntabwo byo. Ese mani wabaye iki? Kubera icyo ufite umutima kweki nta umuntu ufite. See this girl. Ariko you deserve to be outside of this house. Don't get on my nerve. Wishaka kunzamurira isukari. Ndimo ndagutwara neza, ndimo nditwara neza kwako ukiri bro. Baza hano hanze hari abagore benshi bari kurira. None uracyari mu rugo turacyarubanyemo uri murazamuka ushaka kumbwira ibintu binzamurira isukari none nkwemeza. Kawe ushaka kurira kandi natwe twararize rwose cyane. Uzabigira ngo bimenyere. Ahubwo se how are you feeling? Cause ndabona ufite amarira rwose menshi. Ntabwo urarira. Ntabwo haracyari kare. Cyakuza. Ushaka ko mubisa muri runo rugo ukaba wenyine. Yes. Thank you. Finally. Utangiye kumva ibintu nshaka. Uva mbwira ikintu kimwe. Umugabo uzamutware n'umwana mutwite mugende ariko muri uru rugo. Je suis mariée avec lui mu mategeko ino mitungo nyendetseho ngiye nawe. Thank you. Kana divorce biteganya. And you see me. Do you see the whole me? Njewe Gogo, njewe ukunguko ndeba. I and my baby and your man, we are staying into this house. Muvangu mutungo muzavangura baby girl. Nago nyine hano nagara ahantu naje nyine gutyo gusa. Okay, I had a plan. I had a plan and it's working. Uricara ngaho urire me and your man and my baby. Ahubwo soon
wabona ubaye n'umukozi muri urugo utanabizi kandi nabyo ahubwo nabamugiriye impuhwe ahubwo you deserve to be on the street, okay? So better witware neza ureke kunzamurira isukari, sibyo? Tu sais quoi? On répond les imbéciles par le silence. Eh bien. Je pas l'envie de parler, je pas l'envie de... Parce que tu me dégoûtes. Oh, je te dégoûte. J'aime ça. I like being the bad girl in the game. Did you know that? I like being the bad bitch in the game, okay? So, you're even sick. You deserve to be to the hospital. Because God's sick. Gogo, soka muri Munzu. Vira mu cyumba. Yeah. Fais vite. I'm not going anywhere. That's all. Whoa. So, I'm not going anywhere. Hey, don't put your dirty hands on my body. Pardon? What is it? What is it? The house? I said I'm not going anywhere. And if you keep joking with me... Je te demande de sortir dans ma chambre. Mais ça, pas dans moi? la maison. Moi? Toi. Tu te trompes, madame. C'est pas moi. Pardon? Je vais rester ici. Ok, on va On voir. va rester ici. Dans cette maison-là. Voyons voir. Hey, and in this game, if you keep shouting... Gogo! I'll show that I'll be your mama. Not a small baby. Hey, c'est quoi? Tuza tubana. Ako se love ngaho ndebe. Abantu bari ubu koko ntabwo bihagije ukuntu wansuzuguye ntabwo byari bihagije kugeza ubwo aguma ari kunyurira gutya. So ndashaka kumenyera gukora ikintu cyose. Please talk to your wife. Talk to your wife. Ndimo ndakubaza hano ni wanjye. Sibyo? Uje kuri cyane muri kino cyumba. Ninaje kumureba yari kure. Ndagushaka hanze. Hanze. Gogo nutume mvuga kabiri ndagushaka hanze. Gogo ibyo twakoze twarabikoze n'ibyabaye byose byarabaye. Gogo hanze! Apu, desire. Like it did before, on the night we held each other by the door. Candles flicker softly, casting golden light, wrapping us in warmth on that Christmas night. Whispers of Christmas song. Dichoso ibintu byose babe. Dichoso ibintu byose nakoze. Ntabwo nzi ko bari kureba bizagenda. Mu by'ukuri byatangiye umuzana muri runo rugo. There was a story gusa ndagusaba imbabazi. Babe nukuri mbabarira. Ntabwo nzi ko rukungu bizagenda. Babe. Nakubabariye ariko ibaze ko yambwiye ngo njyewe ngomba kuva muri uru rugo akasiga. The world was wrapped in snow. Our hearts were full of wonder, our souls entwined. That peaceful night forever stays in mind. Bells were ringing in the distance, softly calling, like a song that never fades, forever falling. And though the years have come and gone, that Christmas night lives on. In every snowfall I see whispers of My baby girl. Meze bon. Umeze neza. Babes, ko wambaye neza. Sha merci nose umeze ute? Umeze neza sha. Umamagara iki ko mbizi neza ko tugambo twa ubungubu umva twakwisha. Wabuze utubwira. Ahubwo se we. My God, we master plan abya bigenje ute? Shabyiwerewe naguskunu umva nagiye kwa muganga mbona umugore nyine ndambwiye ati mbaranore staff mizo ngari nyine muhe bitanu.
ntabwo nayanguka nose we n'ibyagufashije niba wicaye mu nzu reba ukuntu nziza naje nsawe buriya yumvaga ko ndi bugume mu cyaro nsakuriye uko basetsa umeze neza nyine ndakubona wicaye mu ntebe aho ushaka z'abandi ngahe ngo nyaguye nari nicaye dore nsigaye nicara ukuguru kumwe kuri aha ngaho ukundi kuri aha ngaho meze ngo narumiwe nararanga havuga ati ngo nigege ngape ngambwirira ahubwo sura buri kintu umusohore wo ndacyamuzimuwe cyangwa se namuwe muri Kigali wowe uzaba muri Kigali ufite impuhwe bigendera ndashyira amasohoro impuhwe bikaba kiza shaka ikintu ahubwo dushaka izindi plan and then ukuntu se bazi ngo ndatwite uko basaze nta sense bagira rwose ngewe muri no Kigali ntabwo bishobora nanjye ubwanjye sinshoboye kwitunga ngo urajya guca ntabwo babizi ubundi mubuse muri iki gihe ninde muntu upfa gutwita barumbwira ubwo bwenge umva aho kugira vuba usohora umuntu mu nzu nzena niturire hano ntabwo byoroshye afite umugabo mukuru ako sibyo nibishaka barahwera isesemi kanje nkati ntabwo ujya wumva abantu bavuga ngo bariye ubugari harya umva bamaze kundambira mu gitondo barabyuka bicanyeho bakaryama bagwe none asigaye arira hariya ngati yego wa mugore busiko wagira ngo ururushye abantu bose muri iyi nzu bazi yuko utwite kandi ari scam nyine urimo kubashyira big scam na Kigali bibaye muda scamming asabaho ase ngo ubundi watwita byagenze bite ubundi yacaye cyangwa wite tabe the home abo dushaka plan asohoke muri iyi nzu siko bimeze hakiri kare naradamara ndabyibagirwa ariko shana uzi ukuntu umusohora uzi ukuntu yamusora mukunda wabuzukura umusora kusukura umusazi gogo ahubwo shamfasha sumfite ahubwo umva twaje turavuga bari abantu mana bamsarekana nabo ngo tugomba gushaka icyo gukora vuba bitarenze ahubwo n'icyumweru kuba twakimenye ubundi agasohoka kagenda ahubwo shana Tommy guhereza iki cyo kuba mufite ikizawo we got a wine bagira vuba kandi niskwikunda umva we stillness I can feel the glow love was in the air the stars were shining bright and I still hear the whispers of that night Bonsoir. Ça va c'est Ndizimana uraje ndakora byabaye nakubujije nawe umeze neza umbase imbere y'ibindi byose nimba unaniwe nimba ari bishyitsi byitayeho ako mfite amakuru nyine kukubwira uramemba kagira inkuru banjye kuri uwo mwembe nuse ndagwemba naza amakuru atari ivumbi yo mufite meze bite no munsi nabaye nka BTN meze bite nafashe meze bite BTN we waretse kuvuga gutyo ibaze ko nabavumbuye umutekamutwe urumva utakwiye kumpemba umutekamutwe sigaye uri umusekirite kuvumbura abatekamutwe mu gihugu cyawe nibyo utangiye I was just kidding babaye ndakuba kabiri okay none se urabyumva ute usanze ingirwamwana mufite ngo wowe na Gogo ibaye ari nyabingi nawe rero reka mubwire ndabyemera pe nakoze amakosa kenshi gashoboka narakosheje man byaranabaye pe sibyo ariko izo drama zo ninjya mwipimiye ninjya mwipimiye kandi test narayiboneye gutya none se test bayipima gute yazaniye test yipimye arayinyereka okay ni scam rero baragutuburiye nibye birebire ndasukubwira nibyo wanyizeye ikingenzi narakubabariye ntacyo bibaye ari nabyo nta kintu nabikoraho ariko tu dois savoir une chose Gogo ndakwiyamye sibyo mbabarira reba hano wa mujinga ugushyiramo n'iki okay stays in mind whispers of a Christmas long ago in
I can feel the glow. Love was in the air, the stars were shining bright, and I still hear the whispers of that night. We walked beneath the moonlight, hand in hand, so slow. With every step, the world was wrapped in snow. Our hearts were full of wonder, our souls entwined. That peaceful night forever stays in mind. Bells were ringing in the distance, softly calling, like a song that never fades, forever falling. And though the years have come and gone, that Christmas night lives on. In every snowfall I see us there. Of a Christmas long ago still remain within my soul. Please open the door! So you are crying? What is wrong with you? Wazuzu. Chazuzu kiri guseka. uri guseka ni wowe wambaye guseka ari kuvuga ngo songo Gogo, noneho fungura urugi ahita kureba. Iyi sene rero ugiye kuyigiramo ibintu bijyanye no muri hosting y'abantu. Silent snow is falling like it did before, on the night we held each other by the door. Candles flicker softly, casting golden light, wrapping us in warmth on that Christmas night. Whispers of a Christmas long